ba nyiri YouTube babyeyi mugira impuhwe ariko hari nashonje inzangano n'amashyari biri muri showbiz Fireman na Mitsutsu mubasabire ni ukuga uwitwa Romeo na Juliet ubwo bapanga gukora ubukwe byababaje Yuda Iskariyoti Regis w'Ikarembure nibwo yigiye inama yo kuzana impapuro mpimbano kugira ngo yice ubukwe bwa Romeo na Juliet b'i Kigali ariko hari nashonje eko tubahaye ikaze abakunzi ba Bringing Icon cyangwa kuba Star TV uno munsi buri cyara noneho imyandiko byifashe bite uretse gutangira bamwita umucunguzi wa showbiz kubera iki uri kuvuga ngo umucunguzi wa showbiz genda umucunguzi wa showbiz barabizi ariko iryo zina rigomba gufata kuko nadutangiye mu minsi nk'ingahe ishize kuryita ariko rigomba gufata kuko nyine ngewe mane rega buriya ikintu cyagihari umuntu ari nyine bino bintu byo mu mashowbiz harimo amashyari harimo ibiki hatagize umuntu uzo ngo acungure showbiz yitange byaba ari ibibazo mbere y'ibyo byaba ari ibibazo bikomeye cyane reka ngire utereka nge nangire mubaza yego twumvishe dutangiramo twumvamo Yuda Iskariyoti uretse gusobanura uraza kumbwira ku bya Yuda Iskariyoti kwabyo sibyo ibyo bivuyeho tugiye ute twumvamo ngo Romeo na Juliet ibintu bijyanye n'ubukwe nabyo ntitwabashije kumenya ibyo ari byo ariko hari ikindi kintu nabone cyajemo ngo cy'amarozi ngo ibibazo bateje mu Mitsutsu ibintu nk'ibyo ngibyo ndagira ngo byose noneho ubice mu gake gake uhera aho ushaka wahera kwa Romeo na Juliet wahera kwa Yuda Iskariyoti wahera kwa Mitsutsu na Fireman wowe gira ute oya ngewe reka nkubwire wenda ukuntu ibintu byatangiye ejo bundi nari ndi kuri nuzo nari ndi kuri za social media urabizaje umuntu avuga ateka mfata agafone nge na ukabuscrollingaho gake gake noneho mba nkubitanye n'inkuru umuntu bita Mitsutsu yakoze mane yambabaje mane by'ukuri byadanje yambabaje birenze inkuru yakozwe na Mitsutsu iyo nkuru yakozwe na Mitsutsu byakubabaje mane byambabaje byadanje kubera ko mane ari byo umuntu avuga ibintu niba batabitekerejeho neza niba wagira ngo sometime ubwenge bwari bwabuze mani nyine wumve ngo yego bashobora kuba wenda hari ikintu kitabaye neza hagati y'abantu Mitsutsu na Fireman ariko ntago ari ngombwa kuza ngo utereke imbere mani ufata umuntu mani nkongo wakuzamuye mani Fireman yazamuye Mitsutsu arumva yagiye amukoreshamo muri za nuza mu maboro ye mani akagenda agira akazi noneho aramufata buretse ariko mani buretse mbanze mvugaho nga aramufata mani amwita umurozi amwita umuhemu abyita Fireman aramufata aramwandagaza mani birenze mani byadanje wenda kuba barajyanye ibibazo ntago byabura ariko ntago bivuze kuba bagira uretse nkumvisha wenda nk'akantu ufite gihamya urumva ndagenda nkumvisha ibintu yagiye avuga n'ubu kiganiro cyariho abantu ariko bose rwose bari kumubwata ariko se wareka dadi wacu uramushaka iki uretse nkumvisha niyo mpamvu jewe natangiye mbabwira ati ibi bintu by'amashyari ibintu byo muri by'inzangano biri muri showbiz mu mbabarire mu bigire mu bireke kuko ntago ari byiza uretse nkumvisha nk'akaboro mani byambabaje mani gashyiremo abantu bimwe sometimes uretse wumva icya kabiri narababwiye ngo siri kumva neza se nzajya no mu murenge Prank ubwo urumva hano yari ari mu bukwe bwande bya bindi byanana yari ari kuvuga uretse uraza byumve neza icyo nashakaga kuvuga guhera uyu munsi mwese dukorana muri timu ya Fireman mwese muri ryanjye hagarika ngo abantu bose bari muri timu ya Fireman aragira ati ni indyarya ubwo harimo impamvu yabivuze uretse mbanze mbigusobanurira ukuntu byagenze ni ukuvuga ngo uwitwa Mitsutsu yagiye mu bukwe bwande bwanana nk'inshuti ye nyine bisanzwe nk'umuntu bakoranye urumva bakoranye ibintu byinshi cyane bageze no gukora n'amaprank bakoze n'amaproje aravuga ati rero ajya mu bukwe urumva umuntu w'inshuti yawe hari ukuntu baba bavuga ati nugera wenda nk'umuntu uza uyu ugeze nko mu bukwe hari ukuntu uvuga ngo baraza gutanga ijambo yarazi ko araguhabwa ijambo mani yagiye gutanga batanze ijambo bahera kuri abo bantu nako banuza ba Fireman babaha amajambo banuza abo ba Chita niho wari umuntu uzi
niwe wari no gutanga n'amajambo gutyo gutyo noneho rero uwitwa impamvu yavuze ngo Clement nyine ngo ni njyajya n'ibiki bamutumiye mu bukwe urumva ni nanuza wamutumiye urumva bumvaga ko nta n'ikibazo gihari aho nta kibazo cyari ariko bigeze aho batanga ijambo bapanzwe ngo baravuga barashimira cyangwa baratanga n'amagifite n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo nuze ntabwo yajemo Mitsutsu ntabwo agaragayemo none se bureka ni nacyo kintu cyababaje Mitsutsu noneho bitagarukiye aho ngaho uwitwa Mitsutsu yagiye kumva abafana we ngo ntabwo yabishakaga we ntabwo yabishaka ibyo byo kujya imbere ibyo ntari niba batamupanze it's okay ahubwo habaye imbaraga bavuze ati abafana kuko n'abakunzi ye nyine n'abafana be baravuze ati uyu muntu ko tuzi ko ari inshuti ya Nuza ya Nana byadanje banakoranye kuki watagiye imbere kuki atafashe Inuza ati turashaka Mitsutsu imbere nawe avuga ati turashaka abafana noneho ku bwa pressure urumva yasavuga ati ntarebe nanjye najyaho hakurya rero bamushyireho man Nuza agashaka kubizimangatanya ngo Clement ugasanga ari kubacira ibintu by'amasaga ufite mikoro ati wibeshe ijyane kandi Daddy yavuze abavuze komeza ubashyiremo n'akandi ubwo twumvishe ikintu cya mbere bapfuye urumva baretse nkumvisha n'ibintu byinshi cyane man bandi ibintu byinshi cyane ni ukuvuga ngo muri bwa bukwe haberemo ibintu byinshi ariko abantu batabyitayeho kandi noneho abantu bamenye ko tukibafite n'andi makuru ya Romeo na Juliet icyiza urumva ndashaka man kuzaza ngira Inuza wenda ntabwo wagira inama bakire n'ibiki ariko byibuze man dufatanye twubake ino showbiz man nituzana ibintu by'amashyari man ntabwo reka ntabwo tuzagera kure ndashaka ko ibintu tuza dukora ikiganiro kitagamije guteranya ahubwo kigamije kubaka n'abo bantu bafite icyo bapfa kandi bahuje imbaraga bahuje imbaraga na Clement byaba big deal byaba ibintu birenze uzarebe mana projet yabo ya kera yabaga ari ariko si Mitsutsu ari he abamufashaga kuzamura kugira ute gukora ibintu byararangiye rero n'iki nayo n'inzangano hari nabo bari kumanasa bakaba bari kubajyana muri Uganda nako ni hanze hari abari guhuga kubera ibintu bya showbiz ama views aradukora aho niyo mpamvu ndi kubavuga ati ba nyiri YouTube ntibazisabire rwose yaba monetize bayizane yaba ibikireka nkumvisha kandi ariko nkumvishe Boro bari gupfa man ni birebire burane ibintu baza ariko umugabo mugenzi wawe gushinja amarozi ubundi amarozi tuzi ku bakecuru kera twumva ngo nta y'abakecuru none cyangwa dore byageze biri sinema abo bantu twari tuzi nose twabanye tubihishanya uburyarya babanye babishanya urumva buriya muri cya gihe uyu munsi nimuzongere kunyizera nanjye ntawe nzongera kwizera umuntu azongera guhisha ukuntu ibintu bimeze guhera uno munsi ngo guhera iki kiganiro kimara ku cya porogaramu nta muntu agomba kwizera nta n'uwasaba ko bamwizera ni nyakama agomba kuba nyakama akishugurikira ibintu bye uko byagenda kandi which is not good ibi ni ibintu bituma abantu bafopinga Mitsutsu iki kiganiro yashyizeho bavuga ngo Clement n'ibiki maybe ubu tuvugana gishobora kuba kitanagize n'ibihumbi n'icumi for sure kandi yavuze kuri abasitari nawe ni umusitari yavuze ku bantu barenze kubera iki kubera ko nizo pranka ze ziri kugira bangahe uretse ejo bundi wenda ya keke yatangiye yapfuye kuzamuka kubera iki man ibintu byo kwishongora byo kutashyiraho unity man mu bantu bigomba kuba irenze rero iracyari ikibazo reka twagiye uri umubyeyi ubimenye ariko byarambabaje ubu bamwita Daddy byarambabaje ubu ni Daddy ariko bashaka kwerekana ko ari nje muntu mubi uri mu bukwe bwa Nana uzi man diri yose uyizi ubunaga njye nafata mikoro nkavuga ngo Nana gutwarakundanye mugabo waramutwaye ndababaye no ukuri kose mwari mukuzi Daddy arababaye Mitsutsu ndo bari afite agahinda arababaye ni ukuvuga ngo no kuba yarinjiye muri buriya bukwe buriya ngo byasabye imbaraga zikomeye cyane ntabwo se yashaka kubutaha oya baramutumiye aravuga ati okay nari ndabuzamo nubwo nzi ko ari indyarya kumva abana bande bose ni team ya Clement kandi
timu ya Kiramani ubwo harimo abo ba Nyambo harimo abo banuza banana ba Peri ni benshi cyane bara bose muzi rero ni indyarya niko Mitsutsu yagize ute niko Mitsutsu abafata kamitsabafata ni ukuvuga ngo impamvu rero bita indyarya ni ukubera ko bo baba bamuzi urumva ibintu baba barakoranye byose arabizi ariko kutinyuka ukagenda ukavuga ukaba wakanga ko umuntu kutinyuka ukanga ko wakanga ko umuntu aza mu bukwe urumva yaje mu bukwe kumwinjiza bigora abahizi kuba yakinjira rwose kandi abandi bari kwinjira ntarebe n'abavumbi ari ababemewe barinjira ntarebe ariko Mitsutsu niba baramufashe noneho nk'iki nka toxic kibi cyane kuko bamufashe nk'umuntu mubi cyane aho ngaho uje gutwara umugabo urako uje gutwara umugore w'abandi mu bukwe aje kwica ubukwe aje gutwara umugore w'abandi urumva rero kubera iki kubera ko ngo buriya ngo kimuza Mitsutsu ngo bo bararebaga bakabona hari amenya kundana nabyo gupfa kuko yigeze gukora ikiganiro ararira ati dana ndagukunda byo gupfa none se bari ambaye byagenze gute yari hanaguye noneho tukomeze ko byose abyivugira yewe nagerageje kugenda mfata tuntu duke ngo kugira ngo ntabwo urumva ikiganiro cy'amasangahe abari ibisizi ngo kugira ngo mwumve ubugome bakoreye Mitsutsu bamwe baravuga ati ariko na Mitsutsu yari kugira icyo avuga aho ngaho urumva niho bari bamwimye ijambo urumva bamwimye ijambo ngo abakunzi be n'abafana be nibo bamuvuga ati Mitsutsu ariko yari kugira nawe icyo avuga nk'umuki nk'umuntu bakoranye kandi koko birumvikana ni ibintu byumvikana uwitwa Kiramani nibwo bwa mbere njye mvuze gutya ni nabwo bwa mbere nakuvuga ibi bintu byarambabaje ndatuza ariko twese turabizi ko agahinda turaza tukagatura kamera agahinda tuba dufite nyine n'amakuru tuba twaratangaje tukagira n'icyo tubwira abakunzi bacu so rero witwa Kiramani bakivuga gutyo abafana nduzi ko ari nk'abafana ariko na Mitsutsu kugira icyo avuga barakoranye nawe abatabizi nawe barakundanye urumva se hano ni ukuvuga ngo urumva uretse niho tishoga cyo mwumvisha icyo nshaka kumva nagira icyo mvuga ati muramenye nimo muyiba mikrofone amana nagucira isiri amana mucira isiri acira isiri wo bita nde wo bita cita aho bwati nawe nshaka ese Kiramani yarashinzwe kimwe ubwo bukwe umuntu bita Mitsutsu Kiramani ntacyo yarashinzwe ariko none se kuki acira abantu amasiri ngo nibatanga iki kandi yari kujya imbere akica ubukwe bw'abandi Kiramani muri make hano hari abagabo babiri bakunda umugore umwe noneho hari n'uri gukora ubukwe hari n'undi uri inyuma noneho amukunda ariko atakoze ubukwe hari undi ushaka kubwica navuga ko aribo wenda babigizemo uruhari ariko ntibamenye ibyabo dukorana bari gukora n'uburyo batari kubishaka bo ntibabibona ariko njye nkabibona urumva rero nuza Mitsutsu ngafite ijisho ritabona ibyo abandi babona kuko ngo abafana baretse baze bamubwira abafana ariko nanone ni ibintu byumvikana wowe iyo ugeze ahantu ukabona batagushaka urabibona bahita ubibona byo abafana baravuze ati se Mitsutsu bimeze bite katavuga bimeze bite noneho bo bumvaga ko nta ribi ntacyo bitwaye ariko Mitsutsu yagira icyo ashaka kurenzaho ngo ndavuga ngo naribi reka njyeyo cyangwa ibiki akabona mikoro ntiri kumugeraho bari kuyinyuza hejuru bitwe niba yicaye wenda urugero yicaye hano mikoro bakaba bashyira bari gucisha ku mutwe abantu badashaka kuvuga ko yarahohotewe rero ahita atura agahinda kamera rwose ariko iki kintu arabeshya cyo kuvuga ngo atuye agahinda kamera nose ko abari views bari gushaka amarungu aya ni amarungu niba mubabwira ati ibintu bya YouTube nibitadukoraho bizadukiza bya bintu se by'amarozi byo noneho rero ariko ako kantu nangiye kujyana n'akabavu azagira ngo ninjye bivuze bishyira Kiramani ni umurozi natimuye bashyira hanze twiyumve ntabwo ari njye bivuze nyaboneka ariko
abandi ndakureba ahantu wari wicaye ndakubwira ati ibiti kunyima ijambo ubukwe n'ubwawe ewe ubukwe n'ubwawe cyamana bwa mbere njyewe byose nashiriraga mu mutima nkabyi ako kana hakiri kare biriya bintu byarambabaje ubusa uri umubyeyi ubimenye ariko ntabwo ndi kukabona ariko yarakavuze ati buriya njyewe sinahishira ikintu bita ari umugani mu Kinyarwanda bavuga ngo uhishira umurozi akumaraho urubyaro harya akumaraho urubyaro rero nawe yaravuze ati uyishira umurozi akumaraho urubyaro urumva rero ndumva neza ibintu byatangiye noneho kuba byabaye too much ntabwo bikiri nuzi byabaye too much oya ntabwo nabishya ku murongo ntabishyizeho conclusion cyangwa conclusion ndayibashyiraho yose ndayibashyiriraho icyarimwe ahubwo ikintu gihari hari cyane ibintu byinshi nari kuvugaho reka nyine reka ubu niveho gutya iyo nkuru yiveho gutya reka dukomeze tuzayigaruka ariko tuzayigarukaho ntabwo nabura kuzayigarukaho tujya kumva ati habaye ubukwe bwa Romeo na Juliette bwa Romeo na Juliette niyo mpamvu ugiye gusobanura ibya Romeo na Juliette kaza no gusobanura ngo Yuda Iskariyoti niba ngatuye i Nyamata Regis w'ikarembo ni karembo twakomeye hari umuntu witwa Regis w'ikarembo ariko ni umushuti wanjye muraziranye abantu biba byagoranye yego babwita Yuda Iskariyoti w'ikarembo komeza aho ngaho bishyire uvuga ngo hari umuntu bita Romeo na Juliette ariwo Aganamike uriya Aganamike imana bameze nka Romeo na Juliette mwana urukundo rwabo ngo rwabe n'abanzi bafite urukundo ariko rwaragiye rugaragirirwa n'abanzi benshi cyane abo banzi kuva ku munsi wa mbere batangaza ngo tuzakora ubukwe ngewe muri comment najyaga kubona ubu fake account wikoreye ikiganiro wenda uvuga ku bya siporo ku bya Rayon na zaki ukajya kumva rwose ngo ngewe ndamwanga ngo ngewe Miki ndamwanga bita n'ahantu bihuriye n'iki muri comment bro mu bintu bya siporo ngaha mu biki se bya siporo gusa ubundi se wagiye kuri buri ruza yose muri kuri post yari yose ubonye wenda yakera mbere batarakora ubwo buko ngureba none se abo nibo ba Yuda Iskariyoti bavugaga abo nibo ba Yuda Iskariyoti itekereza gufata umuntu man ugakora nyine ikintu cyo cyose kugira ngo ntazagere kuri success ugafata man ibaze gurinda wowe ufata impapuro mpimbano man ibyo bintu bihanurwa n'amategeko ibaze nyine ibintu byagufungisha cyangwa bigaguteranya n'abantu bikakujya kurumva deje uvuze umuntu nabi baraza bakakugarukira kandi ngo nta makuru ari ku muhanda urumva noneho ukajya kumva man afashe impapuro nyine nk'ibyo by'impapuro mpimbano arazizanye yerekanye ngo ibiki n'ibiki kugira ngo just asenye ubukwe bw'abandi ariko ngo urumva amashyari atarenze se mana atari mabi uzi ko amashyari ariko yakwicisha bro noneho ariko cyarangiye bubaye buriya urukundo ruratsinda bro Miki yarwanye kuri Aga bya danje agarwana kuri Miki mani barafatanya none ubukwe bwabaye ibyo rero sibyo ngiye kuvugaho twinjira ahubwo ikintu ngiye kuvugaho ni ikintu bita ubukwe ibyaranze wenda bukwe buri abantu benshi bagiye babona nyine ubukwe mana ukuntu nyine tubona ubukwe gutya inyuma tukagira ngo bwagenze neza nta ribi ariko ntabwo habura utuntu tuba twagize tuba tubera mu nyuma y'amarido cepe ngurumva nk'ubwo nka mitsutsu urumva ibyo bintu ntabwo bari babizi usibye we yaje akabyitangariza ati baramanashe bankorera shi benda kunyica bazana amarozi ndayasimbuka bazana ibiki urumva rero ubwo no mu bukwe ntabwo wagize ute urumva mu bukwe bwa nuza bwa Miki ntabwo muri ibintu byiza byabereyemo cyangwa ibibi urumva gusa ngiye kuri njye ku ruhande rwanjye ubukwe uko nabubonye nari kubureba live ntabwo nabashe kugerayo bwari bumeze neza gusa hanjye n'ubundi ufite abantu benshi cyane hariya benshi abari inshuti zanjye bandi bagiye bambwira ati byari well byari neza n'ukuntu abantu benshi babwitegaga ko ubukwe butazaba
bwarabaye n'abavuga ngo nubwo bwabo ntabwo buzagenda neza. hari ababivugaga se nubwo ubukwe bwawe ntibuzagenda neza. Wowe nkuhaye urugero rw'abantu bagenda bakandika muri komenti ngo Miki Simukunda ugashyiraho nk'ifoto wenda wewe ngo ubukwe bwahagana Miki ntabwo buzabwayibaze nawe wenda nk'umuntu ari kogeza umupira wa Manchester United ugasanga umuntu post iyo ari yo yose wajya ni campaign bari no gukora post iyo ari yo yose abati wajya kubona muri comment kandi nka comment nk'icumi gutyo hafi zingaye ntago ari comment ugasanga kwa bande handitseho ngo biki Instagram nuza YouTube TikTok man ukasanga ni Miki ubukwe bwabo ntibuzagenda ntibuzaramba bro ngaho ibaze nyine ayo mashyari bro. aha ubwo se koko ejo tubarari ikintu kimwe kiganiro oya turi ko ibintu bimeze ejo ni gahunda ejo si banya ariko ejo sinzi niba ejo tuzakora ryari umva nyine nkurabura ubuze twasoza amana twasoza kadusoze ikintu gihari mbakubise nuza update aya nako ntago nasoza nababwiye mana en general reka mbakubite conclusion mbakubite conclusion ko urumva ngewe naje gucungura rega mba naje gucungura ino showbiz mbagira ngo ibintu mbivane hamwe mbishyira handi bibe bimeze neza nyine tu no kuvuga ngo twahereye ku muntu bita Mitsutsu na Kiramani bafitanye ibibazo bikomeye abo baniga rero mani bashyire hamwe nibashyire hamwe kandi mani umuntu bita Kiramani ni umwana mwiza mani sinzi niba ikintu kibona ni umuntu ushobora kumva wamukoresha imana hari umuntu bigeze gukora usize mu baby wigeze kumugira ariko sibundi simike buriya bigeze gushwanaho ukuntu ni karamwegera amana aramubwira ati meze gutya na gutya imana bariyunga. ubwo muri make urashaka ko na Mitsutsu nuza na Kiramani mani baba bagomba kwiyunga kuko buriya mani iyo hatarimo unit cya collaboration mani mu hagati y'abantu mani ntabwo ibintu bigira kure. Mitsutsu ntabwo nakubwiye views ari kugira ubusa arishimye nyine ubu arishimye none se kukigena hakujya akomeze yafate nuza essence ayimenemo imiriro aya nako ufate imiriro ayimenemo essence uruba none yirangiriza ibaze kubwe ko yavuze ati hakugira ngo nge mani yavuze ati nibi bintu nabivamo nkasubira mu kigo urumva no gusaba umumotari natsinda ibaze Mitsutsu watubabari ushaka gusubira mu motari abakunzi bawe koko abakunzi twaragukundaga ubusinzi bukabije twaragukunda ubugiye kuzayitwara abafana bawe kandi ikindi mani ibaze ko ufite sub nako channel y'ibihumbi 500 bro uriya Mitsutsu ararenze ntukabubone kuri ibaze ko ufite sub ibihumbi 500 ukabipfusha ubusa ukavuga ngo ngiye kubijugunya ngo nsubire mu motari. Umva noneho ikindi ndagira ngo nanone ushyire umucyo ku bijyanye bya buriya bukwe bwa Juliet. Oya hajya umbwiye ubwoba bwagana se bavuga ngo ni baro. Oya bra uko ariko bwagenze neza ni neza. Buriya bukwe bwagenze neza buriya nta n'ikintu kinini nayivugaho. Ikintu cya mbere man uko ubukwe bwatashye. Urumva ikindi cya kabiri man ngewe narago nabashije kugera ariko ukuntu nabibonye byari neza. Kandi nabavuga ngo ntabwo buzabana babategaga iminsi man ubu se bari Yuda Iskariote Regis Karembure bizagenda. Okay reka tubashimire abantu bafashe umwanya wacu baradukurikirana tuzasubira ubutaha tujya kumva twumva ati habaye ubukwe bwa Romeo na Juliet bwa Romeo na Juliet niyo mpamvu ugiye gusobanura ibya Romeo na Juliet kaza no gusobanura ngo Yuda Iskariote niba ngatuye i Nyamata Regis Karembure ni Karembure. Okay twakomeye ari umuntu witwa Regis w'ikarembure ariko ni umushiti wacu murazira shabanu babyagoranye yego babwita Yuda Iskariote w'ikarembure. Aha komeza aho ngaho bishire uvuga ngo ari umuntu bita Romeo na Juliet ariwo Agana Miki man bameze nka Romeo na Juliet mwana urukundo rwabo ngo rwabe n'abanzi bafite urukundo ariko rwaragiye rugaragirirwa n'abanzi benshi cyane. Abo banzi kuva ku munsi wa mbere batangaza ngo tuzakura ubukwe
ngewe muri comment najyaga kubona ubu fake account wikoreye ikiganiro wenda uvuga ku bya siporo ku bya Rayon na zaki ukajya kumva rwose ngo ngewe aga ndamwanga ngo ngewe Miki ndamwanga bita n'ahantu bihuriye n'iki muri comment bro mu bintu bya siporo ngaha mu biki se bya siporo gusa ubundi se wagiye kuri buri ruza yose muri kuri post yari yose ubonye wenda ya kera mbere batarakora ubwo buko ngureba none se abo nibo ba Yudas Iskariote wavugaga aha no abo nibo ba Yudas Iskariote tekereza gufata umuntu man ugafata ugakora nyine ikintu cyo cyose kugira ngo ntazagere kuri success ugafata man ibaze gurinda wowe ufata impapuro mpimbano man ibyo bintu bihanurwa n'amategeko ibaze nyine ibintu byagufungisha cyangwa bigaguteranya n'abantu bikakujya kurumva deje uvuze umuntu nabi baraza bakakugarukira kandi ngo nta makuru ari ku muhanda urumva noneho ukajya kumva man afashe impapuro nyine nk'ibyo by'impapuro mpimbano arazizanye yerekanye ngo ibiki n'ibiki n'ibiki kugira ngo just asenye ubukwe bw'abandi bro ariko ngo urumva amashyari atarenze se mana atari mabi uzi ko amashyari ariko yakwicisha bro wacyahaya tugenda bisi noneho ariko cyarangiye bubaye buriya urukundo ruratsinda bro Miki yarwanye kuri aga bya danje agarwana kuri Miki mani barafatanya none ubukwe bwabaye ibyo rero sibyo ngiye kuvugaho twinjira ahubwo ikintu ngiye kuvugaho ni ikintu bita ubukwe ibyaranze wenda bukwe buri abantu benshi bagiye babona nyine ubukwe mana ukuntu nyine tubona ubukwe gutya inyuma tukagira ngo bwagenze neza nta ribi ariko ntabwo habura utuntu tuba twagize tuba tubera mu nyuma y'amarido cepe ngurumva nk'ubwo nka Mitsutsu urumva ibyo bintu ntabwo bari babizi si ibyo we yaje akabyitangariza ati baramanashe bankorera shi benda kunyica bazana amarozi ndayasimbuka bazana ibiki n'ibiki urumva rero ubwo no mu bukwe ntabwo wagize ute urumva mu bukwe bwa nuza bwa Miki ntabwo muri ibintu byiza byabereyemo cyangwa ibibi urumva gusa ngiye kuri ngiye ku ruhande rwanjye ubukwe uko nabubonye nari kubureba live ntabwo nabashe kugerayo bwari bumeze neza gusa hanjye n'ubundi ufite abantu benshi cyane hariya benshi abari inshuti zanjye bandi bagiye bambwira ati byari well byari neza n'ukuntu abantu benshi babwitegaga ko ubukwe butazaba bwarabaye n'abavuga ngo nubwo bwabo ntabwo buzagenda neza hari ababivugaga se nubwo ubukwe bwawe ntibuzagenda neza wowe nkuhaye urugero rw'abantu bagenda bakandika muri comment ngo Miki si mukunda ugashyiraho nk'ifoto wenda wewe ngo ubukwe bwahagana Miki ntabwo bwayibaze nawe wenda nk'umuntu ari kogeza umupira wa Manchester United ugasanga umuntu post iyo ari yo yose wajya ni campaign bari no gukora post iyo ari yo yose abati wajya kubona muri comment kandi nka comment nk'icumi gutyo hafi zingaye ntabwo ari comment ugasanga kwa bande handitseho ngo biki Instagram nuza YouTube TikTok man ukasanga ni aga Miki ubukwe bwabo ntibuzagenda ntibuzaramba bro ngaho ibaze nyine ayo mashyari bro aha ubwo se koko ejo tubarari ikintu kimwe kiganiro oya turi kuri ibintu bimeze ejo ni gahunda ejo si banya ariko ejo sinzi niba ejo tuzakora ryari umva nyine nkuraburi ubuze twasoza amana twasoza dusoze ikintu gihari mbakubise nuza update kandi aya nako ntabwo nasoza n'ababwiye mana en general reka mbakubite conclusion mbakubite conclusion ko urumva ngewe naje gucungura rega mba naje gucungura ino showbiz mbagira ngo ibintu mbivane hamwe mbishyira ahandi bibe bimeze neza nyine tu ni ukuvuga ngo twahereye ku muntu bita Mitsutsu na Kiramani bafitanye ibibazo bikomeye abo baniga rero mani bashyire hamwe kandi mani umuntu bita Kiramani ni umwana mwiza mani sinzi niba iki kintu kibona ni umuntu ushobora kumva wamukoresha mani hari umuntu bigeze gukora usize mu baby wigeze kumugira ariko sibundi simike buriya bigeze gushwanaho ukuntu ni karamwegera mani aramubwira ati meze gutya na gutya mani bariyunga ubwo muri make urashaka ko na Mitsutsu na nuza na Kiramani mani baba bagomba kwiyunga kuko buriya
mani iyo hatarimo unit cya collaboration mani mu hagati y'abantu mani ntabwo ibintu bigira kure. Mitsutsu ntabwo nakubwiye views ari kugira ubusa arishimye nyine uba arishimye none se kukigena hakujya akomeze yafate nuza essence ayimenemo imiriro aya nako ufate imiriro ayimenemo essence uruba no yirangiriza ibaze kubwe ko yavuze ati hakugira ngo nge mani yavuze ati nibi bintu nabivamo nkasubira mu kigo urumva no gusaba umumotari ntakintu ibaze Mitsutsu watubabari ushaka gusubira mu motari abakunzi bawe koko abakunzi twaragukundaga ubusinzi bukabije twarawukora ubugiye kuzayitwara abafana bawe kandi ikindi mani ibaze ko ufite sub nako channel y'ibihumbi 500 bro Mitsutsu ararenze nukabone kuri ibaze ko ufite sub ibihumbi 500 ukabipfusha ubusa ukavuga ngo ngiye kubijugunya ngo nsubire mu motari umva noneho ikindi ndagira ngo nanone ushire umucyo ku bijyanye bya buriya bukwe bwa Juliette fo oya bwa ajumbwiye ubwo bwaganami se bavuga ngo ni baro oya bra uko ariko bwagenze neza ni neza bra bukwe bwagenze neza bra nta ikintu kinini nayivugaho ikintu cya mbere man uko ubukwe bwatashye urumva ikindi cya kabiri man ngewe narago nabashije kugera ariko ukuntu nabibonye byari neza kandi nabavuga ngo ntago buzabana babategaga iminsi man ubu se bari Yuda Iskariote Regis Karembure bizagenda okay reka tubashimire abantu bafashe umwanya wacu baradukurikirana tuzasubira ubutaha